zanjye bavandimwe nimunyemerere mbasuhuze mu ndamutso y'Umwami wacu Yesu Kristo. Rero jyewe mugiye kumva mu majwi y'iki cyigisho nitwa Kabyemera David, nkaba ndi umwizera wo mu itorero rya Nyamirambo niho nsengera, kandi ndi mu nshingano mfite nshinzweyo ivugabutumwa. Ni nayo mpamvu rero muri aka kanya twifuje kubagezaho ubutumwa bukubiye muri iki cyigisho cy'iminsi icumi y'amasengesho. Ese shuti yanjye muvandimwe, iki cyigisho cyaba cyarakugezeho? Niba rero kitarakugezeho, uyu mwanya ugize amahirwe yuko ugiye kugikurikirana mu buryo bw'ikoranabuhanga. Rero nk'uko tumaze iminsi turi kubyiga, nk'uko mwabibonye dufite icyigisho turimo cy'iminsi icumi y'amasengesho. Muri uyu mwanya tugize amahirwe yo kongera gukomeza icyigisho cya gatandatu. Muri ya nsanganyamatsiko rero dufite itubwira ngo imico ya Gikirisito mu bihe by'imidugararo. Imico ya Gikirisito mu bihe by'imidugararo. Rero ku cyigisho tugiye kuganiraho ubu ngubu, icyigisho cya gatandatu kiratubwira ngo ubutwari, umwete no kwihangana. Ubutwari, umwete ndetse no kugira gute ndetse no kwihangana. Isomo dufite ry'isanganyamatsiko tugiye gukomeza kwigiraho ikino cyigisho ni isomo riri mu Bagalatiya igice cyayo cya gatandatu ku murongo wa cyenda. Iri somo rero mbere yuko tujya gutangira icyigisho cyacu, ndasaba kugira ngo tubashe gucisha make dusenga Imana. Uri ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uri Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana ivuga bikaba ndetse n'utegetse bigakomera. Mu ijuru no mu isi ikuzo n'icyubahiro, ubutwari no guhimbazwa ni ibyawe iteka ryose. Tugiye kumva ijambo rikomeye cyane. Ndasaba n'ingingo kugira ngo umanukire kubana natwe, ari jye ugiye kuryigisha ndetse n'ufite amahirwe yo kuzaryumva muri uburyo bw'ikoranabuhanga kizabashe guhindura imibereho yacu mu izina rya Yesu. Amen. Ubutwari, umwete no kwihangana ni amagambo agera muri atatu iki cyigisho kigiye kudufasha guhuriza hamwe. Abagalatiya rero igice cyaho cya gatandatu ku murongo wa cyenda hari amagambo avuga ngo iki? Twe gucogora gukora neza. Amen. Kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwisari. Twe gucogora. Nshuti yanjye, ubuzima abantu tubaye muri iki gihe usanga turi mu bihe byitwa gucogora. Ese umuntu acogora byagenze bite? Igihe ufite urugendo ukabona urugendo rukubanye rurerure mu gihe wari witeze ko ruza kukubana rugufiya. Igihe rero amaso yawe yabashije kunanirwa ukabona ahantu habaye kure, ushobora kugira ibibazo byitwa gucogora. Rero umwanditsi yatubwiye ngo twe gucogora. Pawulo niko yandikiye Abagalatiya gukora neza, kuko igihe nikigera tuzasara nitutagwisari. Ubutwari mu by'umwuka. Ese no mu by'umwuka dushobora kugiramo ubutwari? Ubutwari ni ikintu akenshi tudasanzwe guhuza n'iby'umwuka. Yego koko, ntago abantu bakunda kugihuza n'ibya mwuka, ariko ni ikintu cy'ingenzi tumaranira kugeraho buri munsi ngo tugere ku mibereho iboneye nk'uko tuyigirana no mu zindi nzego z'ubuzima. Nk'abantu bakora ibintu byitwa inkinamico bakunda gukoramo ibintu byitwa ubutwari, agashaka niba ari kwirukanka agashaka kwirukanka cyane kugira ngo asige abandi, niba ari ugutwara igare bagashaka kwiruka cyane kugira ngo asige abandi. Uyu muntu ashobora kugera ku ntsinzi kubera ko habonetse ikintu cyitwa kudacogora. No mu by'umwuka rero Pawulo atubwira ko tugomba kudacogora. Yego, nta butwari bwabasha kubaho nta ntsinzi yaboneka. Ubutwari ni umwete no kwihangana kugira ngo tugere ku ntego idushishikaje cyane. Iyo ntego bari yihese n'icyo ubasha kugeraho kugira ngo ugere kuri ubwo butwari, kugira ngo tugere ku ntego yacu. Dutoza ubuzima bwacu ku buryo nta kintu kidukoma mu nkokora. Dukenera bene data ubwo butwari mu rugendo rwacu rw'ibya mwuka tugendana n'Imana, kandi tukabukorana by'umwihariko mu mibereho yacu. Ikintu tugomba gukora mu mibereho yacu kugira ngo tugere kuri ubwo butwari ni ugusenga. Akenshi ntitubona ibisubizo by'ibyifuzo
by'amasengesho yacu kuko tutihangana mu masengesho dusenga. Ahari tugira ibindi biduhuza cyangwa tugacika intege cyangwa imitima yacu ikadohoka, maze ntitwizere ko Imana ibasha kutwumva no kudusubiza mu buryo burenze kure ibyo twiyumvisha. Muri Luka rero igice cyaho cya 18 hari igitekerezo gikomeye tubasha kubonamo. Yesu yabwiye abigishwa be igitekerezo cy'umupfakazi watitirije, shuti yanjye, ikitwa gutitiriza, maze icyifuzo cye akigeza ku mucamanza utubaha Imana. Nubwo uyu mucamanza atubahaga Imana cyangwa ngo yite kuri uwo mugore, yaje gusubiza icyifuzo cy'uyu mupfakazi kubera ikintu gikomeye cyitwa gutitiriza. Gutitiriza cyangwa se kwihangana kwe. Iki gitekerezo tubasha kukibona mu Luka igice cyaho cya 18 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Imana rero, Imana nyamara ntabwo yirengagiza, ikaba itabasha kuba itasubiza amasengesho y'abana bayo. Ibyifuzo byacu niba umucamanza udakiranuka umuntu w'umupagani yaratitirizwa akabasha gusubiza, utekereza ko Imana ishobora gusubiza ibyacu mu buryo bungana iki? Imana iba yifuza kudufasha cyane kurenza ndetse uko tubasha kubyiyumvisha, nk'uko tubasha kubisoma muri Yeremiya igice cyaho cya 33 ku murongo wa 3. Icyo dukeneye uyu munsi, haba mu gushingiranwa kwacu, mu byumba by'amashuri no mu macumbi y'abanyeshuri, mu matorero yacu no mu ngo zacu, no mu bantu baba basenga, hatari abavuga gusa amasengesho, abavuga ko bizera isengesho cyangwa n'abashobora gusobanura neza iby'amashengesho, mu by'ukuri hari ikintu dukeneye abantu bafata igihe basenga. Icyo kintu tugomba dukeneye ni ikintu cyitwa kudacogora. Kudacogora, tugiye gukomeza twiga aka kagingo kitwa kudacogora ubwako. Imana ntikorera ku byihuta no ku by'agaciro gake inshuro nyinshi. Mu ntambara ikomeye hagati y'Imana na Satani, dukeneye amasengesho y'ubudacogora. Tugomba kugira umwete, ntitudohoke mu masengesho yacu, kuko akenshi ingengabihe y'Imana itagendana n'ubwenge bwacu nk'abantu. Shuti yanjye muvandimwe, ingengabihe y'Imana ntabwo ikora nk'uko iy'abantu ikora. Petero se ntabwo uzi ko yanditse ngo ku Mana iminsi 1000 kuriya ni nk'umunsi umwe, cyangwa se umunsi umwe ni nk'iminsi 1000? Rero ingengabihe y'umwana w'umuntu itandukanye kure by'ihabya n'ingengabihe y'abana b'abantu. Ni gake Imana yihanganira inzira y'abanebwe igihe igomba gutanga ibisubizo mvajuru. Abanebwe, ikintu gikomeye ubunebwe. Shuti yanjye, ndagusaba kugira ngo mu gihe dutitiriza Imana twirinde kugira ubunebwe. Ntishimishwa n'ibisubizo byoroheje, ahubwo yishimira ibisubizo byiza cyane. Nimureke amasengesho yacu yo kuba ayo kwishimira ibyoroheje cyangwa ngo abe ay'intege nke zoroheje. Imana yishimira kubona dusenga amasengesho adacogora ndetse n'ay'ubutwari. Shuti yanjye muvandimwe, ndasaba kugira ngo igihe turi kwiga kino kigisho cyitwa ubutwari, umwete ndetse no kwihangana, tubashe gusobanukirwa n'icyo Imana inkeneyeho ndetse n'icyo gukeneyeho. Gusenga kwacu tugomba kuba intwari, tukagira ibihe byo gusenga byitwa ibyo kudacogora. Mu cyumba cyo kuganiramo cya papa wari umuvugabutumwa n'umupasitoro w'umuhanga, yari afite inyandiko ya Ellen White yakoze ku mutima igira iti: intsinzi ikomeye ku itorero cyangwa ku mukirisito ntabwo ikomotse ku mpano afite, ku mashuri,
n'ubukungu cyangwa kugira neza n'abantu, kugirirwa neza n'abantu, ahubwo ibonerwa mu cyumba cyo kwihereranamo n'Imana shuti yanjye. Aya magambo aboneka mu bakurambere n'abahanuzi, page y'ijana 60 ugakomeza ukageza kuri page y'ijana 61 mu ngeri ya 2016. Hari icyo ukeneye, nanjye hari icyo nkeneye. Dukeneye kujyana umushyikirano n'Imana, dukeneye kuzana ibyifuzo byacu imbere y'Imana, ariko tukabizana nta kuduhuka. Dufite ubutware, dufite umwete, dufite kwihangana. Ibyo ni byo bizatuma ubasha kugera ku ntsinzi, ibyo ni byo bizatuma ubasha kugera ku ntego. Kandi shuti yanjye, ibyo ndabikwifurije kuko nanjye nibyo nkeneye. Rero ndagusabira kugira ngo muri uyu mwanya uri kwiga kino cyigisho, umwuka w'Imana abashe gukorana nawe, umwuka w'Imana abashe kugera ku ntege nkeya zawe. Erega kurarikira kugira ngo uze ari intege nkeya zawe, uzunge n'imbaraga ze zibashe kugira icyo zibyara. Ndasaba rero kugira ngo muri aka kanya umwuka w'Imana akore ku mutima wawe, akore no ku mutima wanjye, maze ubwo Yesu agiye kuza rijye nawe, tuzabane mu gihugu cy'isezerano. Bigusaba nanjye mbyisabira mu izina ryera rya Yesu, amen. Dusoza kino cyigisho, badusaba ko tugomba kugira umwanya wo gusenga. Tugiye gusenga rero kugira ngo tubashe kumva icyo umwuka w'Imana avugana natwe mu mibereho yacu. Uri ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, uri Imana y'urukundo, Imana ivuga bikaba, ndetse Imana itegeka bigakomera. Izina ryawe ryiza nirihabwa icyubahiro. Uraturarikira kugira umwete, uraturarikira kwihangana, uraturarikira kudacogora. Ibyo umwana w'umuntu ntago yabyishoboza muri iyi si y'imburagasane, ariko umuntu we yabashe kukwegera, ubasha kumuha ikibando cyo kwicumbaho, maze mukabasha kugendana muri ubunyereri bw'ubuzima, ukabasha kumufata ukuboko akabasha kukagera ku gakiza kawe. Ndasaba kugira ngo kino cyigisho rero gikore ku mitima yacu, arije ndetse n'abazacyumva kibashe kutubemamba, n'urwego tuzaho tujya mu gihugu cy'isezerano. Mbisabye, mwisabira kugira ngo Yesu uri kubyumva bidufashe, amen.